Wale kano njye mbasuzura mbifurize kugubwa neza aho muri hose bari mu Rwanda no hanze yarwo nizere ko mumeze neza uyu munsi ndi mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Musanze aharaye habereye irushanwa rya Miss na Mr Bright Inesi Ruhengeri hanyuma umuvandimwe turi kumwe hano niwe waraye wegukanye insinzi nk'umusore mwiza ariko nanone ufite ubwenge muri Inesi Ruhengeri brother umeze gute mfeshe ndakuzindukiye cyane gose anyway uri yumva gute nyuma yo gutsinda ariko banzu natwibwire Je suis Véro Daniel Bagumako. Je suis un Murundi qui a été nommé Bagumako. Je suis un Murundi qui a été nommé Bagumako. Je suis un Murundi qui a été nommé Bagumako. Je suis un Murundi ndakomeza nkoreshe bagumako kuko n'izina ry'ababyeyi n'izina ry'igihugu mu gihugu cyawe bagumako uza in fact uzo mu irushanwa n'izihe target wari ufite n'iyi ambition wari ufite ibyo gutangira kujya mu rushanwa njya gutangira kujya mu irushanwa target nari ifite ya mbere yari yo ku influencing abandi banyeshuri ba Inesi na n'urubyiruko bose hamwe u Rwanda nakubwira ngo kubaha igitekerezo cy'uko bakwirekura niba bafite igitekerezo y'uko bagitanga kuko cyagira icyo kimariye abandi baje good hanyuma wiga mu mwaka angahe niga mu mwaka wa kabiri food by technology wageze mu Rwanda ryari bakomoka nageze mu Rwanda 2015 nje kwiga hanyuma 2015 uje kwiga ariho navuze ko umuntu wa Burundi yaje mu Rwanda 2015 ariko n'abantu bashaka guhita babihuza yarahunze umutekano mu cyaruri Burundi aya sinari nkunze kuko twatangiye umwaka muri naje imbere yuko bitangira naje mu kwa mbere niki cyatumye ushimye Inesi Ruhengeri Burundi yarizwe cyane Burundi yari izwi cyane gose kuko ni kigo gikomeye cyane gose ni kigo gifite ama department anshimisha kuko nabwo yuko ndayakunda nkuko muri advanced level na nize PCB nize physics chemistry and biology umva oya nize hano mu Rwanda na secondary wayize hano nize hano umaze igihe kinini na ni imyaka itanu hanyuma mu Rwanda muri rusange umaze igihe kingana gute Ni itanu kuva naza secondaire shizemo good hanyuma navuga ngo n'umwaka ushize ubwo baheruka gutora Miss na Mr Bright numva hari umukobwa w'i Burundi nawe wabaye igisonga sinibuka neza amazina ye yari arimwo yitwa Chelsea banza mufite community nini y'abarundi turayifite abarundi navuga ariko ubungubu ni sinabagiranye kuko harimo bashasha ariko turagira muri 70 Aki sindagera ku ikamba nago turaganira uburyohe bw'ikamba ndashaka kumva ukuntu ubaye umeze muri Inesi mubona kwiga muri Inesi cyangwa se kwiga mu Rwanda utari umunyarwanda uri umunyamahanga biba bimeze bite kuri mwe ni ibintu byiza cyane kuko uba wunguye navuga yuko gutembera ukabona environment shasha ni ukuvuga ngo kumenya ubuzima bushasha ubuzima bwo kuba muri sosiyete ariko uhereye kuri twebwe abarundi ni uko abarundi n'u Rwanda n'abanyarwanda tumeze nka kimwe turumvikana dushima kimwe n'ikirimi ni nka kimwe kuko hari utuntu tumwe na tumwe dutandukaniye ariko ni kimwe kwisanga urumva ni ibintu biba byoroshe kiretse wenda ku bandi banyamahanga bavuga ibirimi byo mu kabagora hanyuma mu buryo bwa community kubana n'abandi banyeshuri nta mbogamizi mujya muhura wenda usanga utari umunyarwanda bikakugora imbogamizi zo ntizabura kuko hari igihe wenda dushobora kwidagadura baka umurundi umwe agakora ikosa ariko bigafata community yose
niho imbogamizi zikunda kubonekera ugasanga nagabari wa mwana birumvikana okay so ngaye ngo kanaje anuve umpumeko ko mumeze by the man ishimwe ko mumeze neza no kuba ushobora gutsinda nikerekana yuko byashobokaga ko bari umunyarwanda bari ibyo bagenderaho ariko nawe nabonye yuko hari barari nta munyamahanga nta munyarwanda muri nesa hari bararinganiza kandi bigahura mushoboye nibutsinda yego nene mpamvu watsinze cyane gose Nicyo ubona warushije abandi kugira ngo yegukanire ikamba wambaye ni ukuvuga ngo mu gutora Miss and Mr. Bright Ines hari ibintu bagiriyeho ni ukuvuga ngo ni amanota hari amanota ya social media hari amanota y'ukuvuga ngo waratowe warabonye ama likes hari amanota ya talent amanota ya discipline ya project niyo ya mbere akomeye akaba rero n'amanota navuga iki y'abafana muri sare warufite benshi nabwo warufite bake no muri sare warubafite hanyuma aho ngaho niho ubona ko washyizemo imbaraga cyane nabwo yuko ahenshi nabonyemo abantu bashikiye benshi cyane bijyanye n'umushinga wawe n'umushinga wo ufite naho nawoze numva ubu presenta nubuhe hanyuma ubikamba noneho waribonye ntabwo nta muntu uri buri kwambure implementation cyase kuwushyira mu bikorwa birashoboka cyane nubuhe ne project yanje ndayivuze mu kirimi cy'abanyamahanga bwa nayivuze mu gifaransa ariko ntari ndayivuga no mu cyongereza navuze yari ce titre ya l'incubation des bactéries servant de décomposition pour produire les fertilisants naturels. Mu cyongereza navuga yuko ari nka incubation of bacteria to produce natural fertilizers. Mu kirundi navuga yuko ari nko gutera udukoko twatuma dukora ifumbire riri ryimeza. Yacu twihimbiye utera utwo dukoko wadukura mu myanda wenda y'inkoko y'ibikoko byose hamwe n'iby'abantu nubwo ngo aho nahereye ni kuri toilets nubwo ngo niza abantu ushobora gukuramo udukoko ukadutera ahantu tukabyara ifumbire ni igikorwa wumva ko ugiye gukora mu uyu mwaka ugiye kumarana ikamba ni igikorwa nshobora gukora kuko ni igikorwa cyaba kiri beneficial ujya kugitekereza mu kigo Ines ubanza ufite n'ahantu ho guhinga ahari ubanza ari wabanje gutera akajisho ugasanga ifumbire ari nkeye cyangwa ihenze cyane rwose sinarebye no kuri Ines gusa narebeye no kuri agriculture kuko agriculture igenda ihura n'ibibazo byinshi nk'uko nakoreye kuri natural fertilizer artificial fertilizers ni ukuvuga ngo inkorano ziba zikorewe muri industries ziba zifite ama bad effects niyo mpamvu narebye kuri natural ones kugira ngo tuzigabanye izo effects ntabwo ari ibintu bihenze budget yanjye navuga yuko igera mu 400 by'amadolari ugakora toni zingahe z'ifumbire cyo for the first time wenda kuri iyo budget wakora nka toni zingahe cyangwa wakora ingana gute byavana na tanki dukoresheje noneho na toilet dufite mu kigo tukabara n'abanyeshuri dufite kugira ngo duproducinge ibintu bibiri washaka kwifashisha umwanda w'abanyeshuri ukabyazamo ifumbire so ngayo nguko rero urumva ko abonye n'inkunga bikava ku 400 akiyongera ashaka gukoresha ibyo twita imyanda cyangwa ibyo tujugunya nk'umwanda bikaba byatanga ifumbire ku bahinzi borozi mu gihugu hose ni amahirwe kuba tugira abavandimwe nk'aba ngaba bakiri mu ishuri ubwenge bukiri fresh bamwe tuba tubyibutse dushaje baracyari fresh hanyuma navuga ngo ukimara gutsindira ikawa hari rush abantu bari barimo kwihuta wenda maybe ko ntabwo nabonye umwanya wo guhita nkubaza cya gihe bakiguhamagara ko mwari batanu yumvise gute ko nkeka ko utatekerezaga ko aribo sinabitekerezaga kabisa nyine natangaye icya mbere cyo natangaye cya kabiri ndiyumvira ibintu byinshi ndavuga ati bigenze bite noneho icya gatatu nyine ndishima tu ntabwo wigeze mu irushanwa ugire nketi duvuge uti ndimo ndarushanwa n'abanyarwanda bari mu gihugu cyabo gusa iri rushanwa rikamba bazarimo
ubundi musanzwe kamera yanje sinzi gustressinga sinzi kuvuga ngo abandi babyumvaho gute nje naritekerejeho ndavuga ati for I have to be confident kuvuga ngo kwishyiramo icyizere ndavuga ati nyine ubwo ibisigaye ni mu maboko y'Imana mu maboko y'Imana nababiteguye ego ako kane kaburagamo kuvuga uti wenda bwa abantu nikaburamo nikaburamo eh ubwo gufite inkete eh inkete y'ikabisa ubwo ngo ubanze ikindi cyose cyaza kiguhuza na community y'abanyeshuri bagenza abanyarwanda bavuga uti noneho ubu turi bamwe turi bamwe eh nta difference yego gara abasore ba menshi bo muri Nesi Ruhengeri ngiye kubahagarara mu gihe cy'umwaka niki icyumva ugihindura ku basore cyase kuri community y'abajene b'abasore baba muri Nesi Ruhengeri nabahamagarira cyambere cyo kutitinya kwiyumva yuko bo bashoboye kandi apana kuvuga ngo amaso ari yarandeba cyangwa gute niba ufite igitekerezo cyatuma umuntu abandi bajene batera imbere cyangwa iyo uyitera imbere uyikigumizamo check pose kabisa giteza imbere abantu so ngayo nguko rero n'umusore watsindiye Miss Brightness Ruhengeri brother harya nyibutsa mu Burundi nahagana he Burundi ntuye muri Bujumbura Mairie muri quartier yitwa Kinaniratu Kinaniratu abavandimwe muri Kinaniratu turabasuhuje kandi tubifurije kugubwa neza nibaza ko murimo kubona umuvandimwe wanyu umunsi yambaye ikambi i Kigali uzarijyana i Burundi ryari bwo sha bishobotse tukabona kavakansi turagira nite mu tugasimbukana kagutse byaciye byaciyemo nyuma hariho agafaranga karimo ubihembo harimo akamvero karimo hapo mu manyarwanda murakoze cyane mwese twabanye namwe ni umuvandimwe watsindiye Miss Brightness Ruhengeri ngira ngo arakoze cyane ku mwanya duhaye byari ibintu bigoye kumuzindukira kandi nanone yaraye ijoro mu bintu bigoranye wakoze cyane murakoze namwe merci beaucoup.